ndabasaba kugira ngo mwongere mu mitima yanyu kwiyunga n'Imana, hanyuma Imana ibereka inzira igiye gucishamo gutabarwa kw'abera. Abantu bari itorero nabo bakiriya, kuko abera baryo bahora bari maso ngo bahora baririra basenga, Imana ndafashe, Imana yakirira izabana n'abera. Dukwiye kuvugisha ukuri, nubwo bamwe bakuretse tukabwira abantu yuko umuntu natihana azarimbuka. Kristo marayika w'Uwiteka Imana araza asanga Yosefu, aramwambia ngo dore ugiye kuzabyara umwana w'umuhungu, ngo kandi uwo mwana w'umuhungu umugore agiye kuzabyara uzamwite Yesu. Yesu bisobanura ngo niwe uzakiza abantu ibyaha. Misiyo Yesu yasanze twubatse, yasanze abantu bataba hanze, yasanze abantu barya, yasanze inka bazifite, yasanze imikuru. Kuko Imana ireza umugeni, kandi umugeni agiye gutaha. Twarabibwiwe kenshi, twarabyumvishije, ngarutse kukwibutsa, nongera kubikubwira rwose, wongere witunganye. Imana ngo ntimukongere kujya muva mu rugo mutitunganyije. Kuko marayika urimbura agiye kugenda anyura mu murwa. Marayika wo kurimbura agiye kugenda anyura mu murwa hagati. Kandi kurimbura k'umuntu ntabwo Imana izaza ngo irimbure ngo abantu bose, ahubwo wowe iherezo ryawe ni iriya. Bibiliya yavuze ngo iyo biza kuba abanye abashubuje bakunzi banzaramya TV, abashubuje kugira ngo mwese mugire amahoro y'Imana, kandi ubwiza bw'Imana bukomeze kubonekaho no kubagaragaraho. Nkunda Imana rero nk'uko bisanzwe, nongeye kugaruka kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana bose, kandi nizere ko n'ibyo twaganiriye mwaryakire munezerewe. Rero nifuzaga ko uyu munsi dusangira ku ijambo ry'Imana. Nkunda Imana Joeli, kandi nkunda Imana nkakunda n'abayo. Nicyo cyatumye nanjye nongera kugaruka kubifuriza umugisha w'Imana n'amahoro n'umunezero w'Imana n'imigisha biboneka muri Kristo Yesu. Mukomeze kubana n'imitima yanyu mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka rero twihuse dusome ijambo riri muri Daniyeli ibice ni 12, turahera ku murongo wa 7. Umve icyo Imana umunsi yaduteguriye cyangwa se ishaka kuganira natwe muri iri jambo. Dusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mbona wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi, y'uruzi, atunga ukuboko kw'iburyo n'ukw'ibumoso ku ijuru. Numva arahira ihoraho iteka ryose ngo bizamara igihe n'ibihe n'igice cy'igihe, kandi ati nibamara kumenagura imbaraga z'abera ibyo bizahera ko birangire. Ndabyumva ariko sinabimenya, mera ko ndabaza nti databuja ikizaheruka ibindi muri ibyo ni ikihe. Turasimbuka dusome n'uw'icumi, aravuga ngo benshi bazatunganywa bazezwa bazacishwa mu ruganda, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi, kandi nta n'umwe muri bo uzabimenya, ariko abanyabwenge bazabimenya. Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Ndagira ngo rero kuri uyu munsi nshaka ko tuza kuganira kuri aya magambo Imana yampaye kugira ngo twumve icyo Umwami Imana yaduteguriye muri iri jambo kugira ngo tuze kurusangira kandi rwose Umwuka w'Imana abane natwe muri iri jambo nk'uko Imana yabigambiriye yuko rigera ku isi yose no ku batuye n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi kugira ngo ubu butumwa bw'Imana impaye kugira ngo abantu babashe kubukurikirana babashe no kumva icyo Imana ishaka kuvugana nabo muri iri jambo. Rero tumaze gusoma ijambo rivuga ngo benshi bazezwa ngo benshi bazatunganywa ariko ngo ababi bazakomeza gukora ibibi kandi muri icyo gihe nk'uko ijambo ryabitubwiye ngo abandi bazacishwa mu nganda ngo kandi nibamara kumenagura imbaraga z'abera ibyo byose bizahera ko birangiye. Rero bene data bakundwa n'Imana nje kubabwira yuko Imana ibakunda icyo cyatumye Imana ibantumaho kugira ngo hakire ubugingo bw'abantu benshi kuko Imana aricyo cyayizanye cyatumye ituma umwana wa Yesu Kristo kugira ngo aze mu isi acungure abantu abo yaremye bose hanyuma bezwe babone ubugingo buhoraho. Iki gihe rero umuhanuzi Daniyeli ari mu bantu bagiye bahanura ibyo mu minsi y'imperuka kuko iyo dusomye Bibiliya neza itubwira ko ari mu bahanuzi bakuru ari Yesaya, ari Ezekiyeli, ari Yeremiya, ari na Daniyeli ari mu bahanuzi bakuru. Abo bantu rero nibo uzasanga mu bahanuzi Yesaya yagiye ahanura mu bantu yagiye ahanura ibintu byo kuza k'umwami wacu Yesu Kristo. Yesaya na Yeremiya arabihanura, yewe na Daniyeli ngo yaje agenda abibona abikomantaho aza kubyerekwa Imana irabimuhishurira. Rero iki gihe tugezemo ni igihe gisohoye ngo benshi bazezwa abandi bazaca mu nganda hazabaho ibintu bitari bisanzweho icyo gihe kuko tuzaba tugeze mu minsi y'imperuka. Biragaragara yuko tugeze mu minsi y'imperuka kandi minsi y'imperuka igomba kugora abagenzi nk'uko Pawulo yabibwiye Timoteyo mu rwandiko rwa 2:3 ku murongo wa mbere atubwira ko ngo mu minsi y'imperuka ubuye nibere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Abantu rero tugeze mu gihe gikomeye ariko abantu ntabwo babyumva, abantu ntabwo babyitaho. Ariko ubwo tugeze muri icyo gihe itorero ririmo riranyeganyezwa kuko ijambo ry'Imana twasomye umurongo wa 2 ryatubwiye ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera icyo nicyo kimenyetso cya nyuma twabonye Daniyeli yasizahanuye avuga ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera ibyo bizahera ko birangiye nta kindi kizakurikira. Ubwo rero turi mu gihe cya nyuma, turi mu gihe abera barimo imbaraga z'abera zirimo ziramenagurwa kandi ubwo imbaraga z'abera zirimo ziramenagurwa abantu bari mu mwuka nibo babibona. Yesu yavuze amagambo akomeye aravuga ngo ndabwira bumve, nanjye rero naje kubwira abantu babyumva kuko ibya Yesu ntabwo ari agahato, ibya Yesu birya umuntu bishatse kandi umuntu bishatse nawe biramusanga kuko aba bishaka, ariko iyo atabishaka nawe nabyo ntabwo ugirwa bimusanga. Rero nk'uko Imana yari yarabigambiriye kera yuko izacungura umwana w'umuntu nicyo cyatumye rero nanjye yohereza abavugabutumwa, ikohereza abahanuzi, ikohereza abakozi b'Imana, ikabatumaho abantu, ariko uhereye kera abantu ntabwo babyumvaga. Yesu uregeye kimwe ngo ubwo buhanuzi buza gusohora Yesu aza mu isi, igihe kiragera aza mu isi. Icyo Daniyeli yarebaga muri iyo minsi y'imperuka ni uko benshi bazezwa ku bw'ayo maraso kuko uwabimwerekaga yari Kristo. Icyo gihe ni Kristo wamwihishuriye arabimwereka, aravuga ngo ibyo ngibyo si ibyawe kubimenya, igendere Daniyeli
kuko ibyo ngibyo bifatanyije imenyetso birindwi kugeza igihe bizasohorera si ibyawe ugenda utegereza umugabane wawe kugira ngo Imana nayo izagushyire mu mugabane wawe n'ukora ibitunganye icyo gihe rero Imana imwereka bikeya kuko iby'Imana n'ibigari Imana itwereka bikeya ibindi ikabisigarana kuko mu gutegeka kwa kabiri niko atubwira aravuga ngo ibihishwe n'iby'Uwiteka ibyahishuwe n'ibyacu twebwe n'imiryango yacu n'abana bacu reka tuwasome twumve uko bavuga kugira ngo tugendane neza muri iri jambo Imana yashatse kuko urwanuzi butavangiye ni ijambo ry'Imana reka dusome mu gutegeka kwa kabiri bice 29 umurongo wa 28 haravuga ngo ibishwe n'iby'Uwiteka Imana yacu ariko ibyahishuwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu iteka kugira ngo twumvire amagambo yose y'aya mategeko Imana yacu ibaho umugisha bibiliya rero tubwiye ngo ibishwe n'iby'Uwiteka naho ibyahishuwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu ngo kugira ngo twumvire amategeko y'ubuhanuzi cyangwa se aya magambo Imana yandikishije kugira ngo bitugere gukora ibyahumetswe n'Imana rero Imana yaramishuriye imishurira abantu batuye isi cyangwa se no mu itorero kuko itorero riteraniye ku isi yose n'iryo turimo turaganiriza tuganira kuri iri jambo kugira ngo abera bose bari mu isi yose batunganywe kandi barusheho gukomerera mu mwami no mu mbaraga ze z'ubushobozi bwe bwishi rero ikintu Imana yashakaga kugaragaza ko Satani azazamura ibigeragezo bikomeye kugira ngo itorero ritunganywe itorero ryatangiriye i Yerusalemu igihe intumwa zari mu cyumba cyo hejuru zirindiye ibyo data yasezeranyije Yesu yarabwiye ngo nibagende bajye mu cyumba i Yerusalemu barindire ibyo data yasezeranyije hanyuma Yesu azutse yamaze iminsi 40 azutse ari ku isi hanyuma ku munsi wa 40 ajyanwa mu ijuru bamureba aravuga ngo bajye mu cyumba i Yerusalemu bamurindire bamutegerereze icyo hejuru Imana yari ifite misiyo rero yo kugira ngo abantu bazezwe kandi batunganywe icyo amategeko yarananiwe gusohoza Imana igire gute igisohoza igisoresha umwuka wayo n'amaraso n'umwuka wera kuko ngo abantu bamara iminsi 10 basenga biyeza bitunganya mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu ngo hanyuma Imana ku munsi wa 10 wa Pentecote ariwo tujya twiziza ku munsi wa 50 ngo buzuzwe umwuka wera hanyuma Petero ngo arababanziriza yuzuza umwuka wera arasohoka ajya hanze ajya kubwira abantu bari hanze bari bateranye neza kuko hari iminsi mikuru y'ingando bari batumiye amahanga yose n'abandi kugira ngo umunsi mukuru wawizize Imana nta kigikora guhomba kuko byari yabigambiriye yari izi ko umunsi bazawutumira kandi Imana ikababwiriza ikababwira ijambo rya n'icyo yashakaga kugira ngo umugambi w'Imana usohore ku bantu hanyuma Petero arasuka ngo yuzuye umwuka wera arababwira ati bagabo bene data uyu munsi arabinginga arababwiriza ababwira ibya Yesu ababwira uko bamwisha ababwira gahunda zose arabwira ati ntabwo twasinze bamubona nk'aho basinze basangiye ariko arabwira ati ntabwo ari inzoga twanyweye hanyuma babatizwa abantu 3000 ibyo 3000 birabatizwa mu mwuka wera buri muntu wese atangira kuvuga izindi ndimi kubera ko bizeye Yesu Kristo rero icyo nashaka kugaragaza tugarutse mu ijambo nasomye nashaka kugira ngo ngereho nuko Kristo yaje kugira ngo kubera ko Kristo ari umutwe w'itorero kandi kugira ngo itorero ritunganywe
muri iminsi rero kubyo bigeragezo biriho kubwa makuba n'indwara z'ibyorezo inzara akarengane hirya no hino indwara ziriho zitandukanye mu bantu ibibazo abantu bafite bibibagije imana kandi ibibazo byagombaga kubazana ku mana none imana abantu baguma mu mudendezo imana imaje kuzuza intumwa umwuka wera zigumye Yerusalemu zikajya zisangira ziranezerwa zumva ari ibyo zuzuza umwuka wera bibagirwa ko imana yababwiye ngo yababwiye ijambo opende ko trabone sire de detail bibagirwa ko imana yababwiye ngo nimugende mu mahanga yose mubwiriza abantu ubutumwa bwiza bazabemera muzabatize mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka we ariko abazabemerera bakemera ijambo muzaba mubabwiye bazakizwa none intumwa nazo ziragenda zigumira i Yerusalemu zisangira ibyazo noneho bibagirwa yuko imana yasize ibahaye iryo jambo hanyuma haduka ikintu bita akarengane haduka akarengane karabatatanya niyo mpamvu Yakobo yabandikiye mu rwandiko rwe arabandikira avuga ngo ndabandikiye mwe mwabatataniye mu mahanga yose kubwo ubutumwa bwiza ngo mureke kwizera kwanyu ijambo rero icyo byashaka gusobanura ko imana yagombaga kubatezamo ikintu gikomeye bagahaguruka bakajya kuvuga ubutumwa bwiza abuya ngo bibumbire hamwe bavugire ubutumwa i Yerusalemu kandi misiyo kwari kugira ngo n'abanyamahanga bagende mu mahanga yose ubutumwa bwiza bw'imana bwa Yesu Kristo bwamamare mu mahanga yose kuko tubona ko ari nacyo kimenyetso imana yabwiye yavuze ngo ubutumwa nibumara kwamamara isi yose kristo nawe azahera ko agaruke kuko ntabwo imana izaza itorero ritaratunganywa ntabwo kristo azagaruka itorero ritarangira kongera kwezwa kuko twasomye turavuga ngo muri iyo minsi y'imperuka abantu benshi bazezwa abandi bazatunganywa abandi bazacishwa mu nganda ababi nabo ntabwo batuje ahubwo bakomeje kwiyongera ubwenge bwo gukora ibibi rero nimba tugeze muri icyo gihe cy'akarengane k'itorero abantu bari bazi ko gukizwa ari ukujya mu rusengero abantu bari bazi ko gukizwa ari ukujya muri etaje abantu bagasenga bibumbiye hamwe ariko misiyo y'imana ni uko abantu bagenda amahanga yose bakavuga ubutumwa bakavuga ibyo data yasize ategetse kugira ngo tubagezeho iri jambo ribashe kubohora abantu ariko imana irongera irambwira ngo abantu ibi ntabwo bigishijwe ukuri turasoma urwandiko rwa Pawulo yandikiye Abafilipi ibice bitatu twumva ubwo butumwa imana yampaye kugira ngo mbubagezeho Abafilipi bice n'ibitatu murongo n'uwa 15 baravuga ngo nuko rero mwabatunganyirijwe mwese uko mungana mwe namwe mube ariko muhuza uwo mutima kandi nihaba hariho ikibatekeresha ukundi cyose imana izakibahishurira nacyo ariko rero ukuri dusohemo aba ariko dukurikiza tumaje kumva yuko Abafilipi Pawulo yabandikiye ababwira amagambo akomeye arababwira ati mwabatunganyirijwe mwese uko mungana aba ariko muhuza umutima kandi niba hari ikibatekereza ukundi uko mutari imana izakibahishurira nacyo ariko arababwira ngo ukuri dusohemo aba ariko dukurikiza kuko imana yo mu ijuru ntabwo ijya gukora idatanze umugabo uhereye kera mu bisirayeli mu gihe cya mose mu mategeko ya mose ukazamuka ukava mu kuva ukagera mu barewi ukagera mu kubara ukagera mu gutegeka kwa kabiri aho hose imana yavuze ko abantu batatu iyo bahamyaga umuntu icyaha uwo muntu yarahanwaga abantu batatu bari abagabo batatu bashinzwe guhamya ko uwo muntu yakoze icyaha byari mu mategeko ya mose umuntu agahanwa murabyibuka kuri Naboti igihe bamushakiraga abagabo b'ibigoryi bakamushinja ibinyoma yuko yatutse imana agatuka n'umwami hanyuma bakabona icyo bamuhora ariko bamuhoye ubusa
byari amategeko byarakurikizwaga rero ariko rero muri iki gihe cya none nanjye nshaka kugaragaza yuko Imana itajya gukora idatanze umugabo nubwo Imana yabivanye mu buryo bw'abagabo babihamyaga icyo gihe yabyimuriye mu buryo bw'umwuka ibishyira mu mitima yacu Imana rero niyo mpamvu iyo tuje natwe kukubwiriza ubutumwa bwiza nkuko Yesu yabwiye Yerusalemu aravuga ngo ni kangahe nashatse kukubundikira igihe Kristo yitegerezaga Yerusalemu akavuga ngo Yerusalemu we Yerusalemu we ni kangahe nashatse kukubundikira nkuko inkoko ibundikira imishwi yayo ariko ukanga ukinangira umutima ariko igihe ngo umwana abanzi bawe bazakugenderera ntuzamenya igihe cyo kugendererwa ngo bazagutera ngo kandi bazagusenya ntabuye na rimwe ngo bazasigara igeretse kurindi bazagusenya rero icyo Yesu yashakaga kugaragaza nkuko mu gutegeka kwa kabiri bice bya 10:18 murongo wa 15 avuga ngo Mose hanura bise kumuhanuzi Mesiya azatuka hagati muri bo ngo kandi ari bo bakwiye kuzamwumvira ari we bazumvira ngo uwo muhanuzi azaba ameze nka Mose bazaba ari we bazumvira kuko azatuka hagati muri bo nta kimana ijya gukora itabanje gutuma abantu twebwe turi imbere turi kukubwira aya magambo turi kukubwira ijambo ry'Imana ni ibihamya n'ibimenyetso bigomba kugaragaza ko twaciye imbere yawe kugira ngo utazireguza utazagira icyo uzireguza imbere y'Imana ndagusaba rero kugira ngo muri iyi minsi yuko abantu bahisha ukuri kandi n'ikimana kandi ukuri n'ijambo ry'Imana Imana rero irambwira ngo ntabwo abantu ngo bagombaga kubura gukizwa ahubwo nuko bamwe batabwijwe ukuri nkuko byari bikwiye noneho ngo Imana irambwira ngo abantu bagiye basengera abantu bakababwira ngo thank you Imana yabinzaniye mu nzozi irabinyereka n'umwiyerekwa irabinyereka irambwira ngo genda ubibwire abantu banjye ngo kuko abantu barashimwa gusa hariho gushima gusa ariko nta kunengwa guhari kandi Imana irambwira ngo igihe inzana ijambo igihe Pawulo yabwiraga Timoteyo arambwira ngo ujye uhana kandi ucyahe uteshe irambwira ngo icyatumye abantu amatorero cyangwa se n'amadini bitandukanye n'abashumba bagiye bakora ikintu ntibabwiza abantu ukuri ngo kuba abantu bambaye ubusa kuba abantu bitwa rukundo uko batari nuko batacyashywe ngo bababwize ukuri ubabwire ngo abantu bagombaga gukizwa niyo misiyo Imana yari ifite ariko abantu bayobeje abantu kubera ko bari bafite ibyo bashakaga ndetse bari banakurikiye bari bakurikiye indamu cyangwa se iby'Imana yabahaye ntibabikoresha nk'uko Imana yari yarabibahaye ahubwo nko irambwira ngo Imana ije kuruhura abo bantu nk'uko yaruhuye Mose kuko yari atangiye kunanirwa atangiye kutihanganira Abisirayeli none Imana nayo ije kugira ngo abantu yeze abo bantu ibacyure kuko bananiwe Imana igahamagara abandi bashoboye gukora uwo murimo bagifite amaraso mashyashya bagifite umwuka w'Imana Imana ihamagaye bakugira ngo bayongere babwize abantu ukuri kuko abantu batangije iby'umwuka none bahirukije iki iby'umubiri kuko Pawulo yandikiye abagatabati ati mwabapfafa mwe ninde wabaroze mwatangije iby'umwuka none muhirukije iby'umubiri arongera abavuga ngo ese ya mibabaro yanyu mwayibabarijwe ubusa Imana rero irashaka ko abantu Imana irongera irambwira ngo ese ikintu cyatumye abantu batakibatizwa mu mwuka wera ni iki irambaza ndayisubiza nti ni wowe ubizi njye ntabwo mbizi irambwira ati rero ikintu cyatumye abantu batakibatizwa mu mwuka wera naho bavukira kubera ko Imana ngo yabatizaga abantu mu mwuka wera aho kugira ngo babarere bakuriye ku birenge by'abakuru babo bagasanga nabo barayobye none ibona nikomeza kubatiza abantu mu mwuka wera abantu bazarushaho kugenda bayoba bitewe uko aho bavukira ntabwo barerwa nk'uko bikwiriye Imana rero irambwira ngo ibyo byose igiye kubikuraho none itangize yongere ihamagare bundi bushyashya yongere ivukisha abandi bana bundi bushyashya mu buryo bw'umwuka wera yongere itanga impano z'umwuka wera kuko izo yatanze abantu bitewe n'aho bavukiye n'uko bigishijwe bazitwaye uko zitari hanyuma izo mpano zigenda ziyobya abantu none turasaba yuko Imana yo mu ijuru Imana y'imbabazi abantu bakwiye kongera kwezwa no gutunganywa kuko Imana igiye kweza umugeni
ikamucyura none rero turagaruka mu iri jambo nasomye rivuga ngo beshi bazezwa abandi bazatunganywa imbaraga z'abera zizamara kumenagura imbaraga z'abera rero naho ngaho uko imana abantu batangiye kunanirwa kuvuga ngo bibiliya vango naho intwarane kuko intwari zo zigize gute zirananiwe birasaba rero yuko twebwe mu gihe tugezemo kandi kitugoye hanyuma iyo umuntu amaze kunanirwa hari ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ananiwe hari n'ibindi bimenyetso bigaragaza ko umuntu atarananirwa agifite imbaraga none imana rero yarebye abantu isanga igihe bamaze bakora umurimo wayo isanga habayemo kunanirwa habamo kutavugisha ukuri nk'uko bikwiriye nk'uko bahamagara muri uwo muhamagaro kandi bibiri irambwira ngo twasomye rwandiko Pawulo yabwiye yandikiye abafilipi ibice bitatu bere ku murongo wa 15:16 ngo mwabatunganyirijwe mwese uko mungana abari ko muhuza umutima mana yacu ishimwe kandi mana yacu ihabwe icyubahiro nje kukubwira ngo ukuri dusohoyemo abari ko dukurikiza kuko ijambo ry'Imana ni ukuri kandi ijambo niwe Kristo kandi uwo jambo yarabiduhaye kugira ngo tugaragaze ukuri kuri muri we kandi ari muri twe bivuze ngo iyo utavugishije ukuri Imana ntibiri muri wowe abantu rero bagoretse ukuri ukuri kugera abantu no mu nsengero biragenda bijyamo ariko bibagiza ko abantu bigishijwe nabi bibagisha ko bagatanga ibitambo bipfuye aho kugira ngo babanze bigishwe yuko gutanga ibitambo bizima ari ukubanza bagatanga igitambo cy'umutima umenetse kandi ushenjaguwe n'ijambo ry'Imana kuko biri hamwe ngo umwimana yitawe n'ufite umutima ushenjaguwe ibyo bitambo rero nk'uko Pawulo abyandikiye Abaroma ko Abaroma bari abanyamategeko cyane bagira imigenzo n'imihango cyane bagenderagaho ko yashaka kubereka ko bagomba kuyoborwa n'umwuka aravuga ngo mutange imibiri yanyu ku bice 12 rero ku murongo wa ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima ari byo byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye neza nk'uko bikwiriye abera none rero nubwo tugeze muri ibyo bihe bikomeye bikaba bitugoye bene data ndabasaba kugira ngo mwongere mu mitima yanyu kwiyunga n'Imana hanyuma Imana ibereka inzira igiye gucishamo gutabarwa kw'abera abantu bari itorero nabo bakirira kuko abera baryo bahora bari maso ngo bahora baririra basenga Imana ndafashe Imana yakirira izabana n'abera dukwiye kuvugisha ukuri nubwo bamwe bakuretse tukabwira abantu yuko umuntu natihana azarimbuka Kristo marayika w'Uwiteka Imana araza asanga Yosefu aramwambwira ngo dore ugiye kuzabyara umwana w'umuhungu ngo kandi uwo mwana w'umuhungu umugore agiye kuzabyara uzamwite Yesu Yesu bisobanura ngo ni uzakiza abantu ibya misiyo Yesu yasanze twubatse yasanze abantu bataba hanze yasanze abantu barya yasanze inka bazifite yasanze imikumbi bayifite yasanze nabo ibyo byose ariko misiyo Yesu aje gukiza abantu ibyaha niyo misiyo yari yazanye Kristo mbere na mbere kugira ngo nkuko twabisomye ngo beshi bazezwa abandi bazatunganywa abera rero ubu bari gutunganywa barimo baracishwa mu nganda z'ibigeragezo ubwo muri za nganda z'ibigeragezo inganda zavugaga nuko abera bazanyuzwa mu bigeragezo bitandukanye abera bamara kunyura mu bigeragezo bitandukanye hanyuma imbaraga z'abera zikagenda zigira gute zimenagurirwa muri izo nganda kuko ibikoresho bigiye mu ruganda hari ibisigaramo hari n'ibivamo ubwo rero imbaraga z'abera zirimo ziramenagurwa bitewe ko abantu barimo barihakana Kristo uko batangiye bakivugisha ukuri siko bashoje umwuka w'ibinyoma Satani yawushyize mu bantu wasengana n'umwuka w'ibinyoma nawe ukandura bitewe n'aho uvukiye bigatuma abantu rero bashaka inyigisho z'indamu aho gushaka Kristo kuko iyo umuntu yashashe igisigaye ni ukuryama numva rero ikintu Imana yambwiye nuko igiye kweza abo bantu bananiwe ikabacyura igahamagara abandi yamara guhamagara abandi ikabakoresha abo babandi bananiriwe
bagatangira bavugisha ukuri kuko ngo mwabatunganyirijwe mwese nta dini yavuze Pawu yavuze ngo mwabatunganyirijwe mwese uko mungana muzi isi yose n'amahanga yose n'indimi zose namwe byose uko mungana ngo abari ko muhuza umutima none umuntu yasengaga n'undi abantu badahuje umutima umuntu akajya mu rusengero agasenga bamubwira ati ufata umwana wawe mu biganza atujye usenga ureba kugira ngo batamuruka abantu ntabwo bagisenga bagihuje iki umutima nimba utize Imana uburinzi bwayo se kandi uri imbere yayo ugasenga ufite ubwoba kandi wikeka kandi umwuka w'Imana ntabwo ari ubwoba ahubwo ni umwuka w'imbaraga kandi Imana itanesha umurozi sinayisenga Imana itandinda sinayisenga Imana itandwanirira sinayisenga ahubwo birasaba kugira ngo mwongere gufata Imana ntabwo Imana ari inyabwoba ahubwo uwo yagiyemo ashirika ubwoba nk'intare niyo mpamvu dukwiye gushirika ubwoba tukagaragaza ukuri kw'ijambo ry'Imana nk'uko Kristo yaduhamagaye bene data mudukurikiranye kuri Nzaramya TV ndabasaba kugira ngo dukurikize ukuri ariko ngo muri iyo misi abanyabwenge nibo bazayimenya bazamenya ayo magambo niko twasomye ngo ariko ababi bo bazakomeza gukora ibibi ariko abanyabwenge Bibiliya yatubwiye ngo abanyabwenge ngo dore kuba Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka abanyabwenge ni abantu bazezwa bagatunganywa bamara gutunganywa kuko imbaraga z'abera zizanyuzwa mu ruganda bazanyuzwa mu ruganda zimenagurwe nizimara kumenagurwa mu ruganda n'ibya bigerageza abakristo barimo baranyurwamo ubu turimo turagenda dukozwa hirya no hino ubu ntabwo abakristo bajya mu sinyungu basenge ntabwo byemewe ubwo birasaba ko gusora mu ijambo muri Daniyeli nk'uko twasomye igice cya 11 umurongo wa 32 havuga ngo icyo gihe abazi Imana yabo bazakomera kandi nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari muri iyi minsi rero dusohoyemo kugira ngo abazi Imana yabo bazakomere kandi bashikame kuko umwuka w'Imana Imana isutse imbaraga kubera kugira ngo babashe kunyuzwa mu ruganda kandi bakomeye bazahatambuke mu gihe kindi kigiye kuza bazavemo ari bashyashya bazavemo ari ibikoresho bizima byera bishimwa n'Imana Imana igiye kubakoresha ibintu bikomeye haba muri iki gihugu no ku isi kuko icyo gihe kigiye kubaho Imana iza icyura yeza abantu bacyure kuko dore biraje kandi bisatiriye abantu ubwo bisatiriye abantu rero birasaba kugira ngo mube maso mwitegure kandi Imana yaramwe ngo buri muntu wese ajye arara yiyejeje kandi yitunganyije kandi ajye ava mu rugo yitunganyije kuko igihe tugezemo kiragoye kuko Imana yaramwe ngo igiye kujya igendana n'umuntu ku giti cye yumva ijwi ijya igenda mu mutima we yumva ijwi kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo muri Zefaniya kadusome muri Zefaniya niho tusoreza soma muri Zefaniya turasoma duhere ku murongo wa mbere umurwa ubugome wanduye kandi urenganya uzabona ishyano ntiwumviye kubwirizwa ntiwemereye guhanwa ntiwiringiye Uwiteka ntiwegereye Imana yawe ibikomangoma byo muri uwo ni nk'intare zitontoma abacamanza bawo ni amasega agejeje ni mugoroba ntabwo bazagira icyo baraza Imana yacu ishimwe iri jambo nawe urisome ni muri Zefaniya ibice bitatu guhera ku murongo wa mbere kugeza wa gatanu ni ubutumwa Imana yampaye mugomba kugira ngo muhasome mwumve
ko tugeze mu gihe cyo kwezwa no gutunganya kuko abantu nabo bumvise uko baburiwe ubu abantu bagiye kuzashaka Imana bayishakire mu wundi kandi Imana bakakwiye kuyibona mu mitima yabo kuko Imana yaravuze ngo nzaba muri mwe nzagendera hagati muri mwe nzatura muri mwe none ntago abantu bashaka ko Imana itura mu mitima yabo ahubwo barayireba bakayibona muri mugenzi wawe kandi mwakwiye kuba mwese Imana ibarimo Imana rero iba umugisha ngiye kurangiza senga mbifuriza umugisha w'Imana no kugira ngo aya magambo tuganiriye Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo muyakurikize kandi rwose mbifuriza kugira ngo tuzabane mu gihugu cyo mu ijuru kuko Imana ire mireza umugeni kandi umugeni agiye gutaha twarabibwiwe keshi twarabyumvishije warengarutse kukwibutsa nongera kubikubwira rwose wongere witunganye Imana ntimukongere kujya muva mu rugo mutitunganyije kuko marayika urimbura agiye kugenda anyura mu murwa marayika wo kurimbura agiye kugenda anyura mu murwa hagati kandi kurimbura k'umuntu ntabwo Imana izaza kurimbura ngo abantu bose ahubwo wowe iherezo ryawe ni iriye Bibiliya yamwe ngo iyo biza kuba abanyabwenge ngo baba baritaye ku iherezo ryabo kandi umunyabwenge ni uwubaha Imana kandi kuva mu byaha niwo wandi wajijutse ngo iyo baza kuba abanyabwenge baba baritaye ku iherezo birasaba rero yuko umuntu uzajya mu modoka uzagenda n'amaguru uzajya mu kazi kandi Imana yambwiye ngo abantu nimujya mujya kurya ibiryo bitandukanye haba mu mahoteli haba mu maresitora haba aho mugenda haba mutambuka ku bantu bizeye Imana abantu bibagiye gusengera ibiryo ngo hari ibiryo by'ibitambo abantu bakunda kurya byanyujije imbere y'abadayimoni ngo yutabiri yubiriye utiyejeje utitunganyije ngo byagiye bikamura abantu batandukanye mu buryo bw'umwuka byagiye bibaca intege kubera ko bagiye barya ibintu bidasengeye ibyo bintu nabyo ngo byabaciye intege Imana ikomeze kubashyigikira no kujya mu mvugo ubutumwa bukomeze kutambuka no kubageraho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen reka nsengere rero abantu batanyuma mumvira ijambo mumvishije ijambo bose kugira ngo Imana y'amahoro ikomeze kubashyigikira Mana data wa twese uri mu ijuru uri Mana data wa twese ubwiza bwawe n'icyubahiro n'igitinyiro cyawe bikubera bose n'abatuye isi yose ni wowe barinze ni ukuri ndagusabye kugira ngo umwuka wera abe kuri bo kandi iri jambo n'ubutumwa uduhaye tubashe kubyumva bizatubere impamba bizatugeza mu gihugu cyo mu ijuru ubwo uzabugarutse gutwara itorero natwe mwami Imana n'abari kuryumva bose tuzumva iyo mpanda tuzumva iryo jwi ryawe ryiza tugusanganire mwami Imana tuzamukane nawe twicare iburyo bwa data nkuko abiduteguriye mu izina rya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba tukabamburwa amen.